ese uwo muntu uri kuvuga ngo amasugi ngo ntashaka ngo gukwa amasugi yaje tukamwirongorera ko numva kurongora byamunaniye niba ashaka amasugi naze nge mwirongorere urumva afata inshingano z'umugore nge mfata inshingano z'umugabo nge mbyuka njya gushaka uwo mugati none asigare mu rugateka isuko nk'umugabo wabandi yakuye kwa approach inza kugira ko agushaka cyangwa se agukeneye ahubwo ni cyo musubiza ndamubwira ati bari note nari bindaje agira ute abari amafaranga ndaje mwanya wange kugira ngo aba yubatse cyangwa se nago mubwira ati nago ibyo bindaje ko nago yigeze mwubakira kuki wakumva yuko azu nsuzuguza ayo mabyiya y'amafaranga se mana kugira ngo nsuzugure zana ayo mafaranga ariko nanyubaye kuko nanjye ndi bukubahe nkafata igihe cyanjye nkaza kukureba kuko hari aho mba ndi buyakure kandi nubashywe birenze uko wanyubaha ngira ngo icyo mvugura cyumva aho kujyana nakaza umwanya ngiye ndi kwihiringa mu bantu nzi neza ko ntari bubone uwo muceri uwo mwanya nawutakaza niryamye akaguru n'agashyize hariya kandi hari akaguru wakagize ute n'agashyize hariya kandi hari ahubwo tugomba kwigisha kwambara amakariso abakobwa batambara amakariso ngo ngo iki sayibonye yuko nsigaye nyambara se nsigaye wambara ikariso noneho no umva noneho bagomba kuzambara udukariso dusigaye twaraje dusigaye tumeze neza ewana ubugabo nyabugabo nagari aho hasi mana nshobora kuba hasi ndi umugore ariko mu mutwe ndi umugabo ese ubwo umugabo ashobora kuzamura kandi nawe aho hasi ukaba uri umugabo ariko mu mutwe uri umugore umvisha bavuga nyine ngo umupasiteri ngo atange umufungo ngo ni iki kujya atakuzisha kujya atakuzi ahubwo se yanayemo wala yanjye nkamuta kandi urayakeneye ni ukuri baranavuga ngo ingendo y'undi iravuna muri ibyanjye nawe ngendeyeho uwo bibabaza ajye kwa nyina cyangwa yiyahure Yes, reka nangire mbifurize kaje nze mbifurize gukomeza kugubwa neza mu muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbifurize gukomeza kugubwa neza ndetse no kugira umwaka mushya muhire twatangiye ndetse mbona no kugira ngo mbabwire ngo mukomeze mugiremo ibyiza gusa abo umwaka washize warumbiye cyangwa se batabonye ibyo bashaka uyu niwe mwaka cyangwa se uyu niwe mwaka bashobora kuba bazaboneramo ibyiza byose bakeneye ndetse nize neza ko na nyagasana azaba abari imbere muri rusange reka nangire imikaze umukobwa wacu w'inzobe ufite amaherena ufite amatatuwaje wambaye inkweto nziza y'umukara rwose araza kutubwira amafaranga yayiguze niba atari ibanga bamwita Jack umeze ute ni fresh naribi umwaka mushya kuri twese mwana nge duherukana umwaka ushize ahubwo se ngo turaherukana cyangwa n'undi ukurikira uriya ushize ariko birashoboka hashize umwaka ni umwaka umwe ushize tutarabonana ahubwo tubonanye umeze ute umwaka butangiye gute cyane aho utangiye wa fresh sibyo sibyo kuko nyine nyuma aho gatoya nabaje kurwara nkagira ngo bandoze nkagira bino bikobwa byandoze ari ukuntu utera abana amashyari bakakugirayo ndagaswe ese kuki umukobwa wese yatekereje ko yarwaye yumva ko yarazwe na mugenzi we no kubera iki mana ari ukuntu gutya nawe ukora ituru twawe ukabona yuko abantu bose babahungabanyije mana ngiye ibyo ndabizi hari ukuntu nyine uzudasanzwe nawe ukabyiyumvamo nawe ukabibona mbere yuko abantu babibona wowe ubizi umaze muri showbiz igihe kitarenze hafi imyaka itarenze nk'itatu cyangwa ine ushobora kuba wenda abantu bari basanzwe wenda bakuze ubundi buzima cyangwa se batakubona kuri kamera wenda z'ibitangazamakuru bitandukanye ariko uyu munsi ufite ahantu wavuye ufite nawe umaze kugera ni iki wishimira muri wowe ikimeze gute wishimira nyine ushobora kuba waragezeho kandi utigeze ubona mu gihe cyashize ikintu nishimira nagezeho ntigeze mbona mu gihe cyashize ubuzima ndimo tu ukuntu umeze nyine just ndabyishimira ni nka kwa kundi abantu bavuga
ngo ari giye ndashimira Imana yuko ari giye kigeze kubaho ndashimira Imana nyine muri bice mfite ko hagiye kigeze kubaho nabifite niko numva nyine bavugwa ibyo bintu sinzi nshaka ko mbivuze nabi ariko nyine ni ndashimira Imana ko muri bice mfite nigeze kubaho nabifite hari ubuzima bavuyemo akaba ari n'uburi mu uyu munsi kandi buryoshye Niki ubona ko uyu munsi wungutse cyane bitanukaye n'imyaka yashize Shanungutse ukinungutse nungutse inshuti nungutse abantu z'umumaro kabisa umuntu utari umumaro ntacyo tuvugana nge nikomeze nge ni business gusa urutambwiye gahundi yerekanye nibice ntago buri inshuti ikintu kinyere mani niyo tamereza ayo mafaranga ariko ukambwira ati Jack wallahi genda hano hirya ugiye gukura ibice mwana ugiye kwirira aho ngaho nyine ibyo nibyo mashaka ako suri kuza umparapaza umbwira buryo cyuhunda ukimbwira buryo kiri umufana wanjye buryo cyunyemera si mubuje kumfana terizo comment following ugire gute umvu na posting unyandikeho ariko ikibi akoze umparapaza umbwira ayo magambo na utangaburira mana ejo ndi buburare nakubwira ati mereza basi byibura nibombe senkani nkoraga stock itumereza amabere ya mama mana Ni ikibazo kuri wowe. Ni ikibazo gikomeye. Mpita nkubwira atari ko burya ngiye njya dukya navuniki. Mpita nkurabura. Uzi ko ibivuze gutyo nkahita ntekereza nk'inshuti wari ubayemo cyangwa kuntu zari zimeze. Bana zarakushaririye. Shangiye shamani ubuzima nanyuzemo man bwarancariye byatare yo mpamvu ngiye nama ikintu ngira Bruna blague ngira. Azo kabisa. Sinzi harareje ubona mu kiganiro uvuga uburyo ngo nababyeyi bwawe wakomotseho ngo bakoraga ngo ibintu by'uburayi koko nibyo ntaga yinjye abivuze amana ahubwo vuga yuko hari ikiganiro cyasohotse cy'umuntu w'umugabo wanyihaye yego yita ababyeyi banjye uburyo cyari indaya bari indaya ese koko nibyo byaragushimishije ngiye Jacques rero nakoze ikiganiro nimugoroba mubwiza ukuri nyine mubwira mu kinyarwanda cyiza ntamututse namuhutaje ntagize gute umva ndaruhutse umeze neza nta kintu kiremereye mfite mu mutima iyo umuntu anyatatse nanjye ndamwataka nikomeza ese umuntu yakwise kuri indaya ku giti cyayi nkawe Jacques urumva umeze gute ukurumba numva ameze mugiye atangaburira mugiye atanyishyurira inzu mugiye atanyambika mugiye na buzima bwanjye afite mu biganza bye umuntu urumva uwo muntu atari makubere mana urumva atari inzererezo ese koko uri indaya ese ubundi indaya ni igiki ni ikibazo nanjye ni nkubujije nyine indaya ni igiki ubundi indaya uzi ubundi mu buzima ngo tuzi neza ko indaya ari umuntu ushobora kuba yicuruza cyangwa se ari umuntu ushakisha amafaranga kugira ngo atange igitsina cye unese umuntu yicuruza gute yicuruza kuwo badahuje igitsina ni inkweto se ngara yicuruza iguru yijyana ijya ugacuruza igitsina cye rero igitsina se wakifata ukivana ujye kucyubakisha ugakigenera ingeno y'amafaranga yego rero uko nguko hari ibintu abantu bitiranya hari ibintu abantu batazi niba ukeneye igihe cy'umuntu kuki habaho ijambo kuvuga ati ubaha igihe cy'umuntu mu buryo bw'amafaranga of course ubwo nkaye nibura turamutse tumaranye nk'isaha ubwo ikiguzi cy'amafaranga kirimo ubwo barangahe nta muntu uvuga ibanga ry'ubuzima bwe ibanga ry'uburyo ki abamo abayemo ariko mu by'ukuri yuko yaba wowe umpaye amafaranga yaba nanjye ugiye kuyahereza tuba twubahanye hagati yanjye nawe habayemo respect kuko ntabwo wambona utanyubashye kuza umwangisha izo note uza abantu banyubaha birirwa bamamagara banesha umutwe mani ati Jack mani basi ubaha uburyo kindi kukuvugishamo kugira ngo nkubone kuki wakumva yuko waza unsuzuguza ayo mabyeyi y'amafaranga se mani kugira ngo nsuzugure zana amafaranga ariko nanyubahe nkuko nanjye ndi bukubahe nkafata igihe cyanjye nkaza kukureba kuko hari aho mba ndi buyakure kandi nubashywe birenze uko wanyubaha ngira ngo icyo mvugura cyumva ikinyarwanda nanze kirumvikana ese mu biganiro ukunda gutanga ko akenshi utabunda kugaragaza nk'akazi ukora wenda iyo mvuze akazi umuntu akora buriya umuntu abara akazi ka buri munsi ariko akenshi wenda ushobora kuvuga ati rero ngewe nshobora kuba ndi umumodo nshobora kuba njya mu video clip nk'uko ujya ubivuga ese ntabwo ubizi kuko ntabwo uzi akazi nkora koko muhire we ntabwo tujya dukura nzi kuri mu video vixen byonyine nta kindi kintu urabona gutya nkora ikintu ubona ikihera nta kindi
icyo nicyo nzi kwa ko niba nakubonye maze kubona muri videos zirenga zimweshano cyangwa se zerarenze nizo rero uri no mu host harya ngiye nkora ibintu bitandukanye mbishaka ndana hosting ariko since bikira akazi kanjye ariko iyo mbishaka ndabikora nabyo kuko nge ndi umukobwa ushakira hose niko nabwira abantu ntago ndi wa muntu uvuga ati ngo ngewe ngo buri kwezi ngo ndakora iki niki ufitano nkuru uwo muceri ngo buri kwezi ngo itari kinyi ngewe buri munsi ahubwo ufitano nkuru uwo muceri buri munsi ufitano nkuru uwo muceri apara kuvuga ngo buri kwezi ngiye buri munsi nono na mwanya wanye ngiye njya nakaza bro aho kujya nakaza umwanya ngiye ndi kwihiringa mu bantu nzi neza ko ntari bubone uwo muceri uwo mwanya na utakaza niryamye akaguru nagashyize hari kandi hari akaguru wakagize ute nagashyize hari kandi hari ubundi naryamye nibere mu ishukuvuro ryanjye niturije nase urya nase uryamye wonyine mu buriri se uryamye uko ushaka se uhinahina uko ushaka ubwo ubaye uri kumwe n'undi muntu ubwo urumva atabari kumbyiga bari kumbyiga abari marambyiga ubwo nyine abaje ubwo abaje kumbyiga nyine kumbangamira ako byigisha ibyo afite ambyigisha ibyo afite shawe ariko nari ibi nkabicyura umwaka washize cyangwa se uyu mwaka twatangiye watangiye uvuga yuko uzanye ingamba cyangwa se uzanye icyo nakwita ngo ni discipline cyane cyane yuko wari wasohoye amafoto wambaye ubusa ndetse uza kuvuga yuko wabikoze utabitekereje ndetse uvuga yuko ugiye gutangira umwaka neza ariko mu minsi yashize hari amafoto twabonye Dumba yasohoye cyangwa se yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram nanone agaragaza imyambarire yawe nakwita ko ikurura abagabo cyangwa se imyambarire idasanzwe wongeye wagaruye umuvuno ngewe rero ngewe ukuntu ngewe niyizi kuva na kera bana kwisa umudayimoni ngo rero ngo wa mudayimoni aragarutse nta kibazo ikikunyita ayo mazina utangabura nshuti yanjye nta kibintwa kere kungaburira ungaburira aho ngaho rwose nakuma ndi kubabara aho bwato ariko mani kungaburira ariko waretse kunkomeretsa bro ariko utangaburira ndagaswingiye n'ushaka kanabonye udufoto twa wambaye neza ushaka kunyita shaitwari tubona ko wagarutse mu murongo none amadayimoni yakugarutse avuye he haragakanzura abonye wambaye nagaragara neza rwose mbona unatera neza amadayimoni ariko ni bwoko kibundi amadayimoni murayaze nkuko nanyuma ari kuvuga ati ndaya bundi murayiza cyamufa kuvuga none wahinduwe nande koko njyare Jackie ukuntu umeze nyine uko nandi kubikubwira kuva na kera ni umukobwa ukora ibintu byanjye bimvuye mu mutwe ngiye kuva na kera kuva mu mikurire yanjye niba no muri famiye no mvuga ati mfite umuntu mfite mu biganza bye yarambwiraga ni numve ni ukuri nicyo kintu umva nawe arabizi avuga ati yawe ati burya koko cy'umuntu aba azavamo kibona kirika bivuga ngo warenze ihaniro neza ubundi ngiye urabona ngiye ndi umuntu wo guhanwa ahubwo ngiye naguhana wagira ute naguhana nushobora no kumva n'inama z'abantu wenda banakuruta se banduta se barangaburira iyo nta muri kuzu yingira uyingira nkande se cyaki ko nabonye uberwa n'udukanzu washyize amagakanzu ndazambara reka ndazambara nese bya bindi by'amakariso ni biki byo bizamo iyo mbishaka niyambara nk'ikijama kuko akuntu Brian akunda kwiyambara nange mbishaka mbitamo nkagenda nkambara iyo kanzu ko nabonye none n'amakariso sigaho yambara ahubwo tugomba kwigisha kwambara amakariso abakobwa batambara amakariso ngo ngo iki sayi bonye yuko nsigaye nyambara se nta sigaye wambara ikariso noneho noneho umva noneho bagomba kuzambara udukariso dusigaye twaraje dusigaye tumeze neza ewana tugutamo wagwani utambwira ko n'ubushaka waje ubwo yambaye noneho esha irimo kabisa ntuzi ko wazanye ibitekerezo byo kubigisha ari kandi uri umufezi kandi cyaca kuzu ko numva numvise nshaka guta nkureba koko ibyo bintu ndebe niba koko ari byo sha muzaba mubireba ufite ayo matsika azaza nsanga inbox mutemo mana agabanyezaga ako cyake wahagurutse basi ihangane uhaguruke ture ntabwo maguruka pe umva ndi tarabizo ubonaniwe ndahaza rwose wibwo haguruka ariko basi tukurebe sha hoye sha wakwigoye ndaza kuba maguruka mwana dukomeze okay basi twereka gashumi haguruka ture basi ihangane wese singaka nyine haguruka basi undukire turebe inyuma gusa oya nesho mutwe kana beretse agashumi siko nsabye ikisabwe n'icyo uhabwa hari na tatuwaje tujya turebe nyine ko tukayireba amahushu kerega
Iyo tatuwaje rero basi haguruka gato amasegonda abiri bajya yireba amashusho ndabyanze yewe basi kucyo twime byiza kandi tubibona ukeneye kubona ibyiza birenze anyure inbox mutemo manje nabikubwiye ubwo bivuga ngo utangiye kuzana umukoro wo kugira ngo wambike babakobwa basigaye bagenda biyambuye bambara amakariso mana icyo gisundi cyabo bacyambika ikariso ase ni nshaka kugira nkubaze niri yatandukano riri hagati y'umukobwa utambaye ikariso n'uwambaye ikariso ku giti cyawe itandukaniro se itandukaniro nyine aba uhari uwambaye hari n'ubutambaye nyine bitandukanire mu myambarire ikariso imeze ite se hari amakariso y'ubwoko bwinshi hari amasaha sobanurire kandi ibintu by'amakariso y'abakobwa ntabwo mbizi iza akariso z'abacecuru bambara ziba zambitse amanyo yose ukabona rwose yagiye yiterekamo hari n'amastringa agenda gutya gahisha igitsina gusa ariko inyuma nyine nihahishe kazi gapfuka iki imbere gusa ariko inyuma nacyo dushyira ariko hari n'ikarisi zigapfuka byose ubwo nyine urumva ko zitandukanye wowe yawe muri zo ni iyihe nihishe imbere gusa inyuma rwose ukabona iforomo ikundi kora ubwo nubangamira b'igitsina gabo ntabangamira se narabaremye mana niba ari uwonaremye yumva abangamye azambwire niza ari uwonaremye hari n'uwandemye se ahubwo ase jack imbuga nkoranyambaga ukoresha ko zibaho abantu b'ingeri zitandukanye kandi nkeka ko ufite n'umubare mwinshi w'abagabo bagukurikira buriya ugiye nka n'inbox ya buriya ntiharimo abagabo benshi bashobora kuba baragiye wagiye utwara nk'umutima cyangwa wagiye utwara n'uruhande ahubwo bakomeze baze biyongera umubare ukomeze biyongera nshaka ku muntu ushaka gusenya ingo z'abandi nzisenya undi se n'abazubatse isuko nk'umugabo w'abandi iyo kwa approachinza akubwira ko agushaka cyangwa se agukeneye ahubwo ni cyo umusubiza ndamubwira ati bari note ntari bindaje agira ute abari amafaranga ndaje umwanya wanjye kugira ngo abaye yubatse cyangwa se ntabwo umubwira ati ntabwo ibyo bindeho ko ntabwo yigeze mwubakira none ese kuri kugira ngo manye mayi nitonze waretse kumbwira ibyo bintu byose bro umugabo wakoze ubukwe agatanga miliyoni ye agakora dote agakora resebusiyo nibangahe bakora ubwo bukwe akajya gutwitura nibangahe bakora ubwo bukwe mu kanya ukabona ari kwicuza icyatumye ashaka se ubwo nimwe mu bibatera rero twebwe none niba turi ikibazo mwese bamaze kumwigaragariza uramwereka ikariso wambara amoko yazo uramwereka imyanya ya indangagitsina yawe uko iteye irihe nyereka yinyereka aho nayerekanye uko iteye nibyo bintu amafoto nagaragara ntituyafite nibyo bintu navuze nibyo bintu navuze ati niba narerekanye uko igitsina cyanjye giforome bazaburane nyese ni ngombwa ngo ubyereke abo bantu bivuga ngo uri kuvuga yuko ngo ku mafoto yanjye mba nambaye ubusa mba nerekanye imyanya ndangagitsina banyereka aho igitsina cyanjye nakerekanye cya kiba kigaragara neza ntitukibona nyine kinyereke cyangwa tubisubiremo se yagiforomye gute oya ndaza gusaba umuntu rwose ugomba kwiritinga iyi video kugira ngo ibyo bintu azabigaragaze ni ukuri ku Imana azakerekane ukuri giforomye no mu imbere mo ndana yerekane uko n'ubu ko tukibona nese ibi ni bya daje none se uko muri kubona diki yawe mu mapantaro bro ubwo se uri kumbwira iki nese umubeshye kuba ni kubona diki yawe mu mapantaro uko amapantaro nambaye kano kanyu bavuga ngo urimo kuyibona ese hari akayingirizo ubona karimo kuko twabyibagiwe hanyuma se ngiye hari ikariso uri kubona mu mwuma imbere nambaye hari iyo uri kubona cyangwa uri kubona inyuma gusa uko nyine umwenda washatse kugiforoma nyine nkuko nawe ipantaro yawe ndi kubona ukuntu yagiforomye icyo gitsina cyawe abantu batarimo gutura bagira ngo nambaye bogisa niba ukoresha ikiganiro muramenye ejo bundi mucoma n'indi ni umunyarwanda ni umuhanzi wo muri Amerika arihanukira abakasamutwe kuri Instagram aravuga ati umukobwa wese w'isugi nago umukobwa utari isugi ngo niwe ugomba oya umukobwa w'isugi niwe ugomba kugira ngo nyine akobwe umukobwa w'isugi ngo utari isugi ngo nakwiriye no gukobwa ngo ahubwo ngo akwiriye ahubwo kuba abantu mufata bakamushyira mu rugo bakamurongora bikarangiriraho wese ni imanzi banza wumve ikibazo cyanjye ikibazo mfite kano kanya kiragira kiti kuba umuhungu uyu munsi yajya gukora uko cyangwa se yajya gushaka umukobwa bakunda cyangwa bazubakana urugo ni ngombwa ngo azabane n'umukobwa w'isugi
Nese uwo muntu uri kuvuga ngo amasugi ngo ntashaka ngo gukwa amasugi yaje tukamwirongorera ko numva kurongora byamunaniye atabyishobora ako jya kujya gusuzugura abantu ushaka kurongora umuntu w'umugabo ufite ubwanwa naze naze mwirongo nta gihori hora afite naze mwirongo n'umuntu w'umugabo umubatse ufite ubwanwa niba adashaka niba ashaka amasugi naze nge mwirongorere urumva afata inshingano z'umugore nge mfata inshingano z'umugabo nge mbyuka njya gushaka uwo mugati none asigare mu rugateka asigare mu rugasasa igitanda asigare mu rugo amesa amakaye imyaka irenze 30 aki eh twabyibagira cyose nase imyaka irakora ariko uzi ko ufasha umugabo nuko bajya bavuga ngabagabo babaye imbwa neneze ubundi mu byukuri umuntu w'umugabo muzima arifata akajya kuvuga amagambo ameze kuri akavuga ngo ngamasugi ngi biki n'ibiki ngo umugore ngo utari isugi naga bakwiye gukobwa hanyuma se ubu tuvuga yuko bagabo none ngo ko mwataye umuco twataye umuco hanyuma bo barawutoraguye ngo mwataye umuco ngo nasugize ikibaho hanyuma bo barawutoraguye nyine bo bari kugaragaza turi kumwe ese koko nayo ibyo bintu bavuga ko nasugize ikibaho n'izundi amasugi bameze gute uburaho utazi isugi icyo ari cyo n'izi sugi ni igiti nge nabizi ntabyo nzi kuko ntago ndi isugi ngewe ubwo bivuga ngo rero bazakunyuza mu idirishya witure mu cyumba bake bazakunyuza mu idirishya witure mu cyumba na muntu uzatanga inka na muntu uzatanga envelope iwanyu ubwo nyine uzaca mu idirishya ngo gukubite mu cyumba ubwo nyine hashye ahubwo iyo envelope ni njye uzayitanga kuko ngiye ngomba kuba umugabo nawe ngiye nkajya kwishakira imanzi isaza ibyo ntabwo byumvikana avuze yuko ngo amasugi ari yakwiriye gukobwa ukerekana nawe nanjye ngiye gushaka imanzi isaza ndebe ko hari umugabo w'imanzi ukiriho ubufasha abakobwa b'igihugu cyose cy'u Rwanda igihugu cyose cy'u Rwanda uvuze ko nasugi zirimo nizi sugi ziri kireka umwana ukivuka kandi nawe ndibaza agira imyaka 5 baramuviyoye cyakora abanyankore beza hari abakobwa b'inyagatare beza nabi namanuka ajya inyagatare turebe ko asanga yisugi hari abakobwa beza bo mu mutara cyangwa abona wa mugani wa mugani abakobwa beza b'i Rwamagana cyangwa abona ajya ku wenda yagiye ahura n'umukobwa afata beterave atanyagurira mu maguru cyangwa afata inyanya atanyagurira mu maguru cyangwa afata ibintu byose by'umutuku ashyira mu maguru hanyuma aramubwira ati ibyo ariko uransigiye yumva yuko ari ikintu cya dandi yakoze numvishe ngo hari n'amazi ugenda ukicaramo ugahita uhinduka isugi ubu nawe wabisugi koko jake njyewe ahangaha bari kumuhotera sikunda kuba isugi biryana umaze n'imyaka myinshi warabutaye biraryama ese jake akabazo k'amatsiko baguhaye nk'amafaranga runaka bakakubwira ati ugiye gutambika rada utaho ni wambaye ubusa cyangwa se wambaye ikariso wabishobora wambaye ikariso okay tuve wambaye ikariso n'isutiya tubare za kariso zawe ujya wambara nazo ubwoko bwazo cyangwa se amazina yazo avuga ati turaweza amafaranga uce mwana rwose wibalansinga wikubita wigarura wabishobora ibyo bintu nabishobora ase koko njye mfite ukuntu rega ngewe niremeye mana mfite imico yanjye ase uremye gute nge hari abantu bajya bibaza ngo uremye gute bikanshaka ukuntu ndemye ntabwo ndemye nk'uko mwifuza ko mbawe cyangwa ko ukuntu ndemye ntabwo ndemye uko mwifuza icyo ni cyo gisubizo ngo hari sineza no kuba uko mwifuza nzaba uko mwifuza ariko natuzemo umwuka muri kurenza itaka aho nibwo muzaba mubyifuza ko muzaba mwabyifuje nyine ko burya kenshi iyo umuntu agiye ni benshi baba babyifuza nubwo wiririshwa ariko ku mutima bavuga ati yaratinze kugenda ase nk'iyo iwami cyangwa se famiye uvukamo cyangwa se ukomokaho iyo babonye nk'ubuzima bayemo uyu munsi ntabwo bumirwa bakabakasa mutwe nabo bagira ute bakarakara bavuga ati umukobwa wacu bakarakara barageze barakara umujinya ugakora iki bakavuga ko wabaye mbese bakanaguca no mu muryango ntabwo bahera guca mu muryango bakaca mu muryango ubundi se uwo muryango nigeze mubamo ubundi nigeze nitwa ko nawe ubayemo ntabo bakamfata nk'umuntu haubamo cyangwa bamfashe nk'itorosho
ariko mu minsi mike yabara babamfata nk'ufata igikombe cy'amata kwa kundi witwara rikamata kugira ngo atameneka kandi babona ubwirwa ku mbuga nkoranyambaga bambaye ubusa babona birwa uvuga amagambo y'ibitutsi babona wirirwa ugira ute kuko bazakwakira koko none ubwo baragira ngo bigende gute baragira ngo bigende gute usoza kubara umukobwa w'umunyarwandakazi umunyarwandakazi akabunda abanyarwandakazi baba bavuga umukobwa w'umunyarwandakazi ni bwo kuki ni bwo ufite umuco ufite ye ufite uburere ufite umuco ufite uburere hariyo umuco no wuhe ubwo burere no wuhe ndagira ngo tsobanure nshira mu mayanze umbwire imyambaro wambara umbwire uwo muco umbwire nubwo burere ubure nyine ni ukuba nyine uvuga amagambo yiyubashye abenshi basiga bakubagira ngo uri dayimoni uri gutuma uburyo nayo maze iminsi indwaye biri kurushaho kugaruka ahubwo nayo nagiye gukira ngo amagambo yiyubashye aya magambo kuko ubwo mu muryango bavuga ko umukobwa wawe yataye umuco yataye uburere nawe ubona utarataye umuco cyangwa uburere umuco ni bwoko ki uburere ni ubuhe byose buriya niba warabashije kuganira wenda na ba masenge bawe hari ukuntu ubwira umukobwa wumbwira ati mwana wanjye ntabwo nigeze mbona uwo mwanya kuko ntabwo nigeze mbona urwo rukundo sinigeze mbona n'icyo gihe cyabyo nabonye igihe cyo kwirwanaho gusa ntabwo uwo nshaka kuba we nabo muvukana cyangwa se ba tante bawe bo ntabwo bigeze ibyo ntabwo bindeho ko sinkeneye kubamenya sinkeneye no kubumva none harungaburira muri bo ako jake nawe umeze nka gatumwa uzi ko ugaragara nka wa muntu ushaka kugira ngo wagira ngo uri nk'umutasi waje mu gihugu ahubwo mwe mumbaze ibibazo bitabariye bari mwe mumeze nka gatumwa nawe uranyinjirana nkandi umbaze ibibazo ibibazo bimeze gute ntushaka kugaragaza aho ukomoka ntushaka kugaragaza aho muvukana aho nkomoka zaho nkomoka ni he nakomotse mu nda ya mama ndaza njya mu isi nditerekamo ngo mba hanyuma se uri mu biki aho nkomoka ni hariya nyine ikindi se ni iki ese ni wabyawe wavuye ku giti ndi kugana turutse mu nda ya mama arambyara hanyuma isi ikindi ishaka kumenya ni iki uburere bwo ntabwo ugeze ubutu uburere ni ibiki barera bate uburere nuko barahawe za kirazira na za kizuzi ubwo nawe wararizwe rega ndikubwira ibintu nanjye nabwiwe nawe wararizwe nge nararizwe we ntabwo warizwe kandi muhiwe natuma ngutu oya nta kibazo turi kuganira komeza icyo kibazo tugisimbuke gusa uburere ndumva ikintu baba bashaka kuvuga ngo buriya muntu ntabwo yarezwe nawe ubwawe uri gutekereza wowe uri gutekereza gutyo nawe ubwawe ntabwo wararezwe niko nagusubiza ni gute winjira mu buzima bw'undi ukaza kwifata ukafata umuntu ukavuga yuko atigeze arerwa hanyuma ahubwo burere uri kuvuga urabufite urabwujuje ese iyo buriya iyo ufashe telefone ukayishyira hasi ukireba mu kirahure uri bubona umeze gute ndabona ndi muhire uri muhire uzakomeza ibere muhire mama hasi jaki kumba mbona ibintu byose uba wararakaye mbabona byose nta kintu mbona utararakaye ari ukukubaza bisaba kugira ngo ube umurakare hari ubuzima uvuga ko burakariye ari mbese ibintu byose mbona ararakaye nararakaye nyine nuzagira ngo nseke nseke mu gihe kitari icyanyacyo kandi uri umukobwa mwiza mbabona ari amagambo menshi ufite ndi mwiza ndabizi utarakoresheje n'ibirungo wenda ngo uzanahe ngo uve mu gikaro b'inzobe ufite rwose agasura kawe rwose hanyuma se kuba ndi mwiza ibyo ngibyo baragenda bakabiteka mu isafuriya bakabirya cyangwa n'ubwo bwiza kugira ngo buze umuntu arabuvunikira arabuhananira ibyo byose nkora mba navunitse bro kugira ngo mbeho ese ujye uba romantike mu buzima busanzwe ntabwo ni nanjye muntu uba uri romantike ku isahani kuko nabaye romantike nagusaza nizere ko atari iby'amafaranga kuba romantike ni mu mafaranga gusa ese jack ubu ushobora kuba washaka nka boyfriend mukabana cyangwa se mugakundana tubana se ngo mumaze iki reka jya umenya ko hari ahantu umugore yakora yose umugabo ashobora kuba yashyikira umugore atakwishyikiriza abo bagabo nyine uwo mugore n'ibiki n'iby'abagabo n'ibiki njyewe nkeneye gushaka njyewe nkashyira umuntu akamfata akanshyira mu mago cyangwa ngo ngiye ngo nkabana nawe ese gahunda yo kuba uzarongora umugabo urayikomeje iki gahunda yo kuzarongora umugabo njyewe nkamubwiza ukuri njyewe mba mbona nzanamwirongorera njyewe
kugira noneho nica agasuzuguro ubone ko ibintu byose ni wowe bishoboka so umugabo bya bintu noneho bivugishwa ngo umugabo ni ushaka rongeye noneho ngiye nkamushaka ubufite inkwano kugira ubone yuko ibintu noneho biri seri ubuzabona inkwano none si inkwano inkwano zo no kugira ubwo se ubwo umugabo nagira mu rugo we azaba yitwa nde azabitwa umugabo nyine kuko azabafite ubugabo buriya ariko bitavuze yuko ubugabo ari hasi burazabafite no mu mutwe azabafite no mu mutwe buryo ariko ari n'uwitwa umugabo ngo kuko ngo yitwaje aho hasi kandi aho hasi ntabwo ari bwo bugabo buriya mujye mumenya ubwenge iki ah ubugabo nyabugabo ubugabo nyabugabo ntabwo ari aho hasi mana eh nshobora kuba hasi ndi umugore ariko mu mutwe ndi umugabo Yesu ku mugabo ashaka kuza mu rugo. Kandi naho hasi ka buri umugabo ariko mu mutwe uri umugore. Ngongo iki? Ufashe ba David ufashe na ba Dani bose ufatana bande bose ubisha abagore. Ushobora kuba uri umugabo aho hagati y'amaguru yawe ariko mu mutwe uri umugore. Umugore nawe ari umugore mu hagati y'amaguru ariko mu mutwe ari umugabo. Nuko nanye mu mutwe wanjye ibitekerezo byanjye na namwe muye n'igitsina gore. Abintu nazagarangira mane kandi abagore bakunda zagara. Cyane ugafata rozwari ngo yambure umwenge wayo. Waretse se nkabibambura ko nubundi aribyo bihitiyemo. Ubu ngubu ngiye muriye hehe na wa wundi ugenda akambara isutiye n'amabera afite akambara ikariso hagati y'amabya yiwe. Kandi yagakwiriye kwambaramo kuzana ibindi bintu bitari waretse nkabizana nkabigereranya. Niba nanjye ubwo busanga ushyira hanze nkagaragaza ibyo mfite. Hanyuma songa ugaragaza ibyo adafite yigize umugore kandi ari umugabo aya turabizi ko ari abantu yigize umugabo kandi ari umugore turabizi ko cyeka aho ngaho nangiye kukurasa komeza twumve none utangiye kuza mu mwandiko neza komerezaho twabyibaze ni gute nge ndibaza ngo umugabo munyamugabo ahinduka umugore yesu urabiyobewe umugabo anga baterana inyuma ni ukuvuga yuko ari abagabo se buri aba ari abagabo cyangwa bahindutse abagore urifata ugafata ahantu hatagenewe ikintu akaba ariho ujya kugikora ahantu hatigeze hagenerwa ikintu kandi ariyo vision ngo igezweho okay iyo vision ngo niyigezweho sibyo rero kugira ngo ese wabyemera ari wowe aho kugira ngo rero nanone niba iyo vision igezweho guterana inyuma aho kugira rero wamagana umuntu wafashe ibintu byiwe uko yaremwe karemano byiwe atigeze ahindura ngo umwamagane amagana wa wundi wigize icyatariki cyatagomba kubacyo kwa unduzarongora ndabeshya unduzarongora wigize umugore kandi ari umugabo ase ubundi umugabo yihindura umugore gute njye ngiye nshaka kubaza umuntu umugabo yihindura umugore gute eh umuntu umugabo yihindura umugore gute nase nabyoze kuko ngiye wiconze neza cyo nuko umugabo buriya ugomba kuba afite inshingano z'abagore urumva kandi koko nyina kanazubahiriza asuko umugabo ageze mu rugo atangiye guhinduka umugore yahindutse umugabo ibyo bintu urumva wowe ntabwo ubizi byo nyine ndi kuvuga ngo hari umugabo hagati y'amaguru ariko mu mutwe ari umugore nta kibazo mwana nkanjye urumva ari umugabo hagati y'amaguru ari umugore nako just ari umugabo mutwe hagati y'amaguru ari umugore hari n'uwo mugabo hagati y'amaguru mu mutwe ari umugore hakajya kinge ariyo mpamvu rero ubu ngubu noneho ibintu byose ari gutya jaka inge mpamvu uzarongora nk'abagabo barenze ahubwo babiri kwa kuri uri kumva utekereza shagiye ariko burya n'abarongora abagabo bangahe se ni bya danje babiri mu rugo rumwe bitwaye ikize umwe akaza undakajya gukaza unde mugasigara twese dukorera amafaranga mane tukaza tugashyira mu rugo rugo rugakomeza mane cyabwo abagabo koko wabipevera koko jake none se kankubaze ko abagabo bipevera abagore kujya ariko abagabo arabize ko umugabo ari umugabereka umugabo ni umugabo reka jye umenye ko abagore bavuye mu rubavu rw'umugabo umugabo ni umugore he umugabo ngo ni umugore Oya jumenye ko umugabo ari umugabo. Umugabo ari umugabo? Eh. Ese ubundi kugira ngo umugabo abe umugabo ubundi ni bwoko kibone ni gute? Mumbwire ubundi. Oya cyambere cyo nuko mwamutandukanye no twa dutandukanye aho hasi. Yego. Mujye mubanza munatandukanye na mind byibura. Ubanzure ko wa muntu uri kwita umugabo adafite ibitekerezo nk'ibya kigore. Buriya niba uri umugabo koko naho hasi, ba n'umugabo mu mutwe.
ubigaragaze kweri ubu mugabo mu mutwe sukujya kubona kubona muri hari igihe kigera ukabona umugore niwe mugabo mu mutwe kandi umugabo ariwe wagakwiriye kuba afite ibyo byose abyujuje none aje ko ujye ufata umwanya ugasenga ego komana ntundi zaba udasenga ise ubu burasenga isengesho rya rikagera ku Uwiteka Imana shani nange rigerayo cyane kuko indinda ndyarya z'imihanda reka nawe none se nkubwira iki nise urasenga basu kumva Imana kumva ko ikumvise sha rwose Imana iranyumva ni nange yumva kurya Imana ireba bwa bwambure bwa ikareba uko uteye ukareba uko igize ute ikavuga ati isengesho ringezeho cyane rwose iranyumva kuko niyo yandemye ni nayo itumye nkomeza kumera neza buri yari kubitanyumva mba ndi umusazi nirukanga nora amashashi cyari igitekerezo nigeze mbone ejo bundi kuri Instagram uza dumba ya postinga amafoto yawe atavuga ati umukobwa dore zarenze ijana inye ubwo ni ibitsi na by'abagabo bayivuze mu mazina yabyo oya ariko ni ibitsi no washa 2024 banze utongera kuvuga ibintu mu mazina yabyo wihariye oya ibitsi na by'abagabo rukuno ngo birenge ijana ngo umuntu kaba yanasara ariko ati umukobwa nabo banza byararenze ijana Niba narasaze bazabyerekane dore ko benshi banakomeza banavuga ati uyu mukobwa bitewe n'uko zarenze ijana ati muzamufate rwose uyu mukobwa akeneye kuganirizwa akeneye kujyanwa mu kigo ngororamuco ati none muzanamufunga rwose ati mumufunze mwamumuhimukiye ahubwo bo bazabaganiriza barewe niba nta kibazo ahubwo bo bafite kandi bavuga ko wasaze zarenze ijana koko Jack ahubwo bo ngo bavuga ko nasaze ari bo bazafata baganiriza ni gute wifata umuntu kamwita umusazi bro utamutunze utamugabura utazi n'uburyo abayeho utanamugira nizo mwezo kumuhereza amafaranga ngo zaragushajije niko bavuga izasajije nabo bagende bajye kuzihigaza kuryamanye n'abagabo barenga ijana nabo bagende bazishake none niba zaransajije nabo bagende bazishake wangu uri kubivuga n'uwo bagende zishake turebe kasara nawe bigakunda umva ko nasaze da yigeza abona ndi kunywa ibinini Jack ngo yarasaze ngo yigeza abona ndi kunywa ibinini yigeza abona ndi gutora bwa amagazi aribu bahamagaza inzego zishinzwe gutwara abantu mu mutwe bahamagaza imodoka zishinzwe gutwara abantu bafite ubu ibibazo nk'ibyo nk'ibyo ufite ati batwara Jack rwose amujyane mu kigo ndera mu kigo gishinzwe gukansoringa abana turi amwana rwose ibihe bibazo mfite ngo mutwe waye ngo nucyuzuye ngo warahungabanye ngo ufite ubwo ngo batuzuye aho babivuga niho batuzuye Buburabo buhirebye mu kirabure babona bameze neza ngo uyu mwana yasambanye kiri muto ngo yavuze ko yataye ubusugi bwe ngo akiri muto ngo birashoberana ngo azi Kigali ngo biranga ngo none ibintu ngo atagiye kwijandikamo yaje Kigali avuye abahanuzi barahanura avuga ati uyu mukobwa muzamutware atari ikigo cyagenewe kugira ngo bano bana nk'abakobwa bameze gutya bazitabweho ati uyu mwana afite agahinda kenshi ahubwo bari bazayora bajyane ko nye ndumva nta kintu wanyora mu njyana Jack nese wowe wumva ku giti cyawe wumva utekereza neza none se hanyuma niba natekereza neza uri iyo ndebye ubona natekereza neza nge ndi kuvugira abo bantu babivuze uri kubavugira nanjye ndi kubasubiza kuko uyu urebye wende ibyo ukora cyangwa se ibyo uba wiriwe uba wumva nawe utekereza neza natekereza neza cyane kuko ubwonko bwanjye burakora kuko burantunze nawe nsabiriza na n'uwo nsaba na n'uwo ninginga kantunga ngewe ngo amafoto mwabonye ngo nagahagije ngo ngiye ngo ngomba kuzarabereka n'igitsina cyanjye no ngo live ngo mukakibona kuri televiziyo mana nkwitabi ibyo bintu nabivugiye ibyo bintu niko biri nakasa mutwe niko bimeze ngo kuri televiziyo ngo mwakibonye mahushuka ariko ngomba kuzakibereka ngo live none ukeneye kukireba nyine ngo kiba gatoma mukibone niba ukeneye kukireba araza kishyura nka kimwereka nese ngo beshye ukeneye kukireba nyine araza kishyura nka kimwereka hanyuma se ikindi ushaka ni iki ngo nangahe nese ubundi ibindi bisobanuro ukeneye ni ibi hanyuma wakubaza umushahara uruhembwa uvuga reka nana akazi ngira ngewe ngo gutunzwe n'umwuka wera Imana iguhezagire nese Jackie uzajye twekera kuri televiziyo zanjye nzabe mari nawe ushaka izo miliyoni nyine uze mweze nyine no kukibona njye aho bigeze eh shaka amafaranga uze nyikwereke niba ukeneye kukibonye mu ikariso ikariso ivamo
ivamo hazama gakabutura gakabutura kavaho hazaho isutiya isutiya ikura ushira utuntu kumoko nitwabibona nyume jo bundi tubona bagarukanye umwambaro ibintu za wikariso turabyihangana turavuga ati dushonje duhishiwe yes ubu hakurikiyeho iki gikurikiyeho muzakibona nyine nuko mu ese ni episode uri kugenda utwereka eh ndi gukina filime merenga bari yakuru ne bavuze ngo ari gukina filime kwako hari hari umukino wajya guba kuri uruza kuri computer kera bunuza wa wadame wajya gukina n'umukobwa akabanza kambura isotiya ubonanye ubwo ubwo ndi muri uwo mukino ari kuri kungaburira mukanya kambura ipanaro none wowe no game wigeze he iyo games muzajya mubona nyina higeze ari uko muri kuyibona nyina ese wajya nsobanura iki mana zamusronga twarazibonye turumirwa zaturura vurazo twarazibonye turaceceka ibinyugunyugo twarabibonye na nubu turacyabibona hanyuma siki ni mujaganiye murya bigende gute murya ngo mubone ibiteyiteyi muragira ngo mubone ibiteyiteyi ushaka gusanga uyu munsi ariko turaza kubona kasa mutwe tere televiziyo tuyiri uyu munsi kandi wavuze ko ngo ugomba kuzabitwekera kuri televiziyo ewa nashana kuri kwimana aho navuze iryo jambo muze kurishyiramo ndyumve neza aho navuze kuko nzabiberekera kuri televiziyo ukeneye kubireba nyine na niyishyure mbimwereke ese uriya muntu ugufotora we nta kibazo uburanda wawe afite ese niba wakigira ngo ibyo birandeba ko mbona mwishyuye yanjye kuri boss lady rata boss lady nyine naze ubu ngubu ubona urabona ngewe ndi gutsi agufotora reba foturareba nyine cyangwa automatic arashyiramo muri kamera ko ndore byaje akajya kanda kuri telefone bikajya bifotora fotora ubwo fotora afotora ubwo ngo yihishe nawe ubwo reka ariko aba ariko tubivuga mu minsi yashize twabonye umupasiteri nawe ugira gutya gahamagara abakobwa cyangwa se akandikira abakobwa babwira yuko bagomba guhurira muri sauna kugira ngo bagire ibyo bikorera bamwita profete Joshua atanga umufungo sinzi niba aramubonye umutipa w'inzobe baravuze ngo aranitukuza niko numvira ejo bundi bavuga ngo yaritukuje ngo aratuye ariya nkunuza numva babivuga nyine ngo uramugabo aramubonye umvisha bavuga nyine ngo umupasiteri ngatanga umufungo ngo ni iki kujya atakuzi ahubwo se yanayemo wala yange ngamutsa kandi urayakeneye nukuri ndakeneye nyine ezo ubundi amafaranga ari mu rutayakeneye ubu nyaguhaye wayanga yeso ya mupasteri kucyo atakuzi kandi nabonye atereta abakobwa babwira ngo bajye muri sauna ushaka kuritaro ko nyaguhaye wayanga amafaranga yagara mwanzi wayo ariko ya mupasteri rwose yagize gutya abakasa mutwe ndetse ngo tuza kumenya ko haratuye ahantu bita ngo mu cyumbati ndetse amafaranga yahereza abakobwa ngo bambara neza kukurusha bambara neza kunda ngo babita Kigali Boss Babies ngo ari abakobwa ngo bambara neza kukurusha ngo ni wo bakobwa ngo binyangamugayo ngo ubona bambara neza ngo no kurusha abandi bakobwa bose bo mu Rwanda binyangamugayo ni gute ngo ni abakobwa biyubaha bafite umuco bafite n'amafaranga biyubaha bafite umuco bafite n'amafaranga nanjye niwa ku giti cyanjye mfite umuco ku giti cyanjye mfite n'amafaranga ku giti cyanjye hanyuma ikindi mushaka ni iki ngo bambara neza no kugira ngo muragira ngo nze ncungura isi se nigire Yesu imbere y'abantu kandi ntari Yesu ese VIP muri muzihe mari mwamwanywe itabi ryangaye muzamewe nanjye none ngo kuba kurusha neza no kwambara ngo wambara amateyiteye no kuri bayambare ndumva baryohewe cyane ngo wambara ibiteyiteye ngo niyo mpamvu ngo nta kintu nguzigezaho ngo uracyari umwana mutwe ngo naguzi game wow ntago nzi game koko ubwo barantunze barangaburira none guko wambara nabi nambara nabi bo bambara neza bazitunge bagiye n'abandi batunga di babitwereka bavuga ati dutunze imiryango ingahe hano mu Rwanda babitwereka ese ubundi Jack reka nkubaza akabazo k'amatsiko ubundi koko iyo urebye cyangwa se urebye abandi bakobwa mukoresha imbuga nkoranyambaga nk'izo nawe ukoresha koko bari abakobwa ubarusha neza ubarusha kwambara koko hari ibyo mbarusha nanjye ari ibyo bandusha turarutanwa uri ibyiza birarutana ubona bakurusha iki ahubwo se ngiye babona bandusha iki
Uri kuvuga ngo ngiye mbona ba like bandushiki ahubwo bo barubona bandushiki. Bandushiki. Ubufashe Kristera umutaye yawuzo. Ufashe nyine harungaburira se? Ufashe ari yakuru umutaye yawuzo. Umutaye yawuzo nyine. None harungaburira amenye ubuzima bwanyu amenye ubuzima. Akwabonye Kristera kunateye. Mani wiza kongeranya mani na bari aba baby man. Wiza kongereranya n'abantu mani. Ngiye mfata ukwanjye ku giti cyanjye ushaka ko mvugaho abantu. Ushaka ko mbaganira nk'uko nange bagenda bakanganiraho. VIP man. Ke nabushajwa ngira. Wowe ngura cyari umwana ngura ki ngura kishakisha ngo nuzi yujya ngo nuzi yugana. Bo barahaze. Baho bagana barahaze. Ngo bamaze gutera imbere ngo baragendera mu ndege za private. Wowe ngo nurategana bisi gera Kenya. Urumva urwego abantu bamaze kubishyira. Ukoshaho ureka kugwiza uko ndamutse nkamenye nakamena nabi. None se ko nikushaka kugira ngo ushaka yuko zaga yongera ikabazaga oya ngiye ubwo ngiye narumiwe ngiye nyikibyumvyo bibi ndavuga ati reka ngiye nzaganirize Jackie mubwire mu mwandiko kuri ngi bintu nabyumvishe uki harije bakubwiye ko bo bakora aka kazi ese subize ko ari abakinyi ba filime akinyi ba filime ngiye na filime nkina oya izo kintu ushaka kubaze za zitarasohotse isabo twarazi ko ari filime nkina na filime zanjye urabona ntiye oya isabo zarasohotse twarazibonye barazironje nangi zanjye zirahari Sokra, yakuri YouTube, yakuri YouTube usearching filme zangira zose. Barazironshinze bazishyira mu munuza mu gitaramo cy'abantu bambaye imikara na za Rwanda yaje. Nanjye yawe nabo pize tuyibona. Nanjye kuzironshinga kwanye ni mu mafoto. None ni gute utabafana kandi utari utagomba kumurura. Ndabafana kuko nabo bagomba kumfana. No, nzibura nshuka aho ngaho none. Utavugisha ukuri bivuge reka ntanga ukuri kuvuge uri kuvuga yuko buririra indege ese buririra indege namubiri bafite namubiri wagiye ese wakurisha indege se bayurisha amaguru n'umubiri nyine none okay baburisha amaguru n'umubiri bajya mu ndege nyine bajya mu ndege yego hanyuma se reka mbaze nkubaza iyo ndege ubizi gute ko ngiye ni Rwandeya oya ubizi ubizi gute ko ngiye ntarayikandagira n'amafoto twabonye hanyuma se ayo mafoto ni ngombwa ngo ibintu byose ngombwa amafoto ni ngombwa ngo ibintu byose ngo amafoto none ko bavuga ku kiri umwana ngo utagomba kwigeranya nabo hari uwambyaye ngandere hari uwigeze afata anshyira muri nosi andere none ko bashinze groupe y'abagore bafite amafaranga meza kandi ari n'ababebe beza ushaba yishinga nanjye nashinze groupe yanjye ku giti cyanjye Jackie iki Jackie Harimo nde nande wowe? Harimo nde nande? Ntumbwire ko harimo kamaro. Oya, no mumbwire. Kamaro ni umugabo. Ngo harimo nde ngo harimo. Kamaro niba agiye kuba niba agiye kuba boy baby nago mbishaka. Harimo Jackie wenyine ku giti kiwe. Harimo Jackie wenyine. Wirwanira ku giti ki. None Skyto ari hehe ko ari we nuza numva ngo ni manager. Uravuze ngo kuri group wowe ufitiye group. Navuze ati harimo Jackie wenyine. Hanyuma se reka mbanze nkubaze. Uzanyemo. Iyo na buraya babizi. Abizi ko na buraya. Cyangwa iyo nari yarabi. Ni bo bantu bagushyize mu mwandiko none ngo maze kucamama. Barashyizemo banyeretse ikiraro ambuka ndiyambutsa. Hanyuma ikintu ushaka ni iki? Ako mani waretse kunza nawo zagara bro. Ko ngiye nshobora kugusomera ukagira ubwoba. Kristera ngo agiye kuzakora n'ubukwe. Wowe ngo nabuka ukeneye. Azagenda bukore aha haronke barongore nababwira iki kuko nange aho barongora ndahafite ngo aho bagira bate oya atangiye kuvanga ibintu aho barongora ari abakobwa nta akazi bafite bakora turakazi bacuruza filime naba modo niyo bateze indege barazitegera bakiyamukira akazi bakora murakazi ese reka mbanze ese subize ko ari yakuru ari ambassador muri nuza muri UN guke so nese nabyuzi biramurebe niba afite ibyo yagezeho nanjye mfite ibyo nshaka kugira mfite nibyo nagezeho hanyuma why not uri kunyinjira uranyinjira mu buzima nkanjye ese Kristera nuzi ko ari umunyamakuru biramurebe kuba ari umunyamakuru ngiye hano kuri YouTube harya ndi igiki ndi igikoresho nago ari umunyamakuru oya nawe utangiye kuba nka ndimbata aho bigeze oya ndimbata yaje mwugwa kandi ngo atari umunyamakuru none uje gute mu mwuga kandi utarawize hanyuma se abakuru no mwuga nuko bize gusa none gutangiye kuwijandikamo ko mbona se nkurenza umwuga kandi byitwa ko wize ashaka ko ufite umuntu mwinshi kundura sha
cy'abana. Tarabandi bakobwa dore baguze imodoka. Ejja kuracyatega imodoka, uracyatega moto y'amapina 2. Moto n'amapina 2. Umva byo atari ikibazo. Ndacyakeneye abantwara nyine baba bantwaje. Nizo taxi zize ziparike ninjiramo. Cha Jackie wakwica ukiga. Nkicara nkiga wese wakize bro. Komo nakwiga byakubera. Icara wiga dore bakobwa dore baguze imodoka. Ntabwo wabonye nuza ko yaguze imodoka ejo bundi nawe. Ndese. Kadete yarayiguze. Nanjye ejo ninjye. Yakabdo yakibinyo hotel bitandatu. Nanjye ejo ninjye. Ndakubwiza ukuri. Nanjye ejo ninjye. Uwo mubiri yakoresheje nanjye nzawukoresha. Oya. Kandi no kuwukoresha. Nacano we na nacano ranashinga. Shuwa. Shuwa yuko nacano mfite. Ufite cano? Ubwo tuzaza tujire ubure rero. Uzanumire. None se ubwo Jackie ikibazo gihari ni iki? Abakobwa mbona uhanganye nabo kandi mbona ari bakuru bawe. Banihandagaza bakavuga ati bari abana tuba tugomba kubeza urugero rwiza. Harya kuba mukuru ni ibiki? Kuba mukuru ni iki? Iyo umuntu akurusha imyaka aba ari mukuru wawe. Kubundusha imyaka bivuze yuko apana imyaka muri bwa buryo bundi butuma tubona. Banzu nyumve shuti yanjye, banzu nyumve. Eh. Kubundusha imyaka. Kuba ufite 25, Jackie akaba afite 20. Ntabwo bivuze yuko Jackie ubuzima bwiwe ufite mu biganza byawe. Icara wige, utera agatebe wige. Umenye ubuzima bwawe buryo n'ujya kugendera ku myaka nzi neza yuko uri buhirime baranavuga ngo ingendo yundira vuna muri byanjye nawe ngendeyeho uwo bibabaza ajye kwa nyina cyangwa yiyahure bega none ibintu wikoreye ejo bundi umukobwa w'imusanze bita Jessica rihanukira nawe uravuga ati Jack wundi ni ninjije nashaka azaze age no kwiga n'ubundi yavuze katize. We ni umunyabwenge, we ni umuhanga. Turabibona. Ninjije ngo nago wize. We ni umuhanga koko turabibona. Ushaka kwambwa ibintu byose ukora ngo rukubera ko ngutigeze ujya mu ishuri. We yarigezemo koko turi kubibona. Ibyo yize ari kubyerekana. Numva didi buzi cyongereza. Oya we yarabivuze we azi ibyo yize ari kubyerekana turi kubibona. Biriya ni byo yize. Biriya ari kutwerekana ibyo yize. Biriya byo kwirwa subiranyamo n'abantu. Irwa bandagaza yavuze ngo nabwenge ngo na mu mutwe ngugira ngo nubundi ngo warasize wowe ni ihunga bari narawutaye abari mu bantu basabye ngo uzaje gufunga libo ngo izakwite narawutaye narawufasha umutwe wanjye ndawuta arawutora awushyira kuwa awugerekaho indene rero ari kutwerekana somo yize nakajije we ni umuhanga we nagari umuje nagari injije we ni umuhanga ase ubona niki kibatera kuba bakomeza kujya bayirwa babona kuza urusa nka urimbura mukuru kubera iki ikintu kibibatera nuko nkora utuntu twanjye nawe ngendeyeho na nuwo neze kugenderaho mwiza ariko ngo wabuze ubwenge na nungaburira sasa rero bo bakeneye wa wundi usaba utegereje amaboko ya rubanda banza wumve utegereje amaboko ya rubanda kandi nge sinegereje amaboko ya rubanda akana gato kiyanye mu buraya ngo karacyari gatoya ngo kihangane ngo batazana gatera sida uburaya ese namurayeho kangahe ese ari musaza we n'abana bararyamanye nawe ngamunyereke ntako cyake wakwicaye ukiga koko ahubwo se mwebwe mwakicaye mukiga mwe muri gushyanuka ese ni kukubwira amakuru yose ku naba yaragenze ayo makuru se ko numva nayo nkeneye ako ushatse wajya wicara ukumva amabwire ahubwo bo bicare bige bo bumve nyine ibyo badashaka kumva bo bumve ibyo badashaka kumva banareye ibyo badashaka kureba babirebe wakana kiyambi kubusa ntabwo kazi kwambara barakabyaye se ngo bakarebe bigeze bakabyara hari uwigeze antwita muri abo bose barimo barajajwa ubusa ngo kandi niba gufunga niwe uzaba ubyiteye bose babafunze urarinda ujya gushyanuka winjira mu buzima bw'umuntu banza wumve urarinda ujya kumpaparazaho ujya kunshyanuka wowe bakuyoye ubundi kwishyanutse ukinjira mu buzima bw'umuntu ubundi bwo bwa depression ngo ufite ibibazo byawe ngo byihariye ubundi se umuntu udafite depression muri ino mihanda ninde ubundi depression irenze gushyanuka kinjira mu buzima bw'umuntu ni iyi iyo depression ni iyi irenze gushyanuka kinjira mu buzima bw'umuntu warwaye depression ufite ibibazo ngo naze ngo wabikuye ngo ushaka kuba ngo wararezwe nabi we nabibaza afite we nabyo afite we murebye buriya nabibaza afite cyangwa ngo niwe munyabibazo ndenza ahubwo akuziko mwabyibagiwe mwicare mwige cyangwa njye nkomeza mbigisha nzabigisha ariko murabeshya aha
Jehari jenjeni jeni chera huu umirugwa pe. Kuu umirugwa. Hali huu umirugwa se. Zahura huu umirugwa maku pfui. Uzu umirugwa kanga hezi. Nebi basu. Nesu Jackie. Wakakanyu uhujie mchino unuhu. Eka tujia unu mkuruwa unuhu bijawe. Ibyo mugiye mose nago bibona. Amakanye se sombwiye ko ngo ngo ni ya filme ngo ufite na filme. Nse nago nago harya ngo nago urazibona. Egari ya makuru ya imba nayo heruka. Uze kureba neza iryo jisho rugenda ryoze uraza kubibona. Cyaho kunega ijisho. Ese atse ngari gutega ko nubundi kutareba ari bya bintu bizajya bikora habana. Akoje kinyema buno ufite agahinda gakabije. Nese wundi we nakugira. Wanje mfite gake. Ufite gake. Umuruza akagira karenza kanje. Nize koko nibyo bintu bagushinja koko nibyo. Nibyo zo ninde wandeme. Hari uwigeze afata ubuzima bwanje arandema. Arafata aramforoma. Ankira hari yaravuga ati ngaho. Ngo baba babona umunsi umwe nguziyahura. Ahubwo niwe waziyahura. Aho kubuja kubate watinyo. Kimi yahuye se kuri kuvuga ngo. Ahubwo niwe waziyahura. Bo babishoboye nge nabyo mbashishe ndeka tubarekire byabo buriya tweze neza ko buriya wenda bazongera kuzana version nshyashya tugana ku musozo ere bose tuvuga ngabafana bawe ra ufite n'abafana benshi ndabonye Instagram yarazamutse niki wasezeranya wenda abafana bawe cyangwa se niki ubahishe muri rusange icyo nabasezeranye nuko nateze gucika intege icyo nabasezeranye bakomeze bankunde cyane bakomeze bamfollowing niba unanyanga birakureba amafoto yandi yawe mashaje tuzabona ryari kandi ariho ahubwo se uri hehe utarayareba urana gari gukora akazi kare kuri Twitter buriya urana guri kujya ngo urebe ngo harayo waduhisha ariko ayahe ngo tutarabona tugomba kuyabona muri virus ya kabiri mugomba kuyabona kuko buri kimwe cyose mugomba kukibona mu byiciro mu gihe cyacyo abamfana bakomeze bamfana bankunda bakomeze bankunde abanyanga bakomeze banyange cyane n'unyanga nanjye nzakwanga n'unkunda nanjye ngukunde umva ewane ibintu byose ni kwaje kwapura porampor Baba shubaye babagabo se bagukunda cyane bo wababwira iki? Icyo nababwira nuko mbakunda cyane nange. Bafite ku mutima tu. Nta kindi. Ikindi ze ni igiki? Ikariso zo ngo watangiye kuzambara nari. Ese ubundi harya nago nigeze nago nazambaraga. Batangiye umwaka rwose ngo ugomba kuba. Ese ya projet yo gutaya itubwiye neza yo kugiye kugiye ubambika amakariso. Bandise. Baba kobwo batazambara. Majye bazambaje abazihorera. Ubwo inama nziza kuri we ni iyihe? Inama nziza kukubaki kuri kubara abo bakobwa. Inama nziza. Naze nge ndi umujyanama wabo. Nta mwanya mfite. Cha wabambitse amakariso nayo ko mbona batangiye kugizamba. Bayiyambitse se ko babishoboye cyangwa bakabyihorera. Nge sibyo birandeba. Ngenda njya kwigira kajyanama. Nabo ubwa nanjye ubwanjye kuyigira byarananiye. Ufunguye inyuma ngizi ziboshye inyuma. Sha. Jackie wakoze kuza turagushimiye. Amwe mwakoze kuntumira.